mu byukuri navuga ngo ni ifunguro ry'inyabune ibintu bine bishobora kujyana nabyo mushaka kuba mutari muzi ko bijyana ariko burya naryo ni ifunguro iyo ufashe kimwe ukakirisha ikindi biraryoha kabisa ukumva ni munange uyu nawo n'umwumbati nshuti zanjye kunywesha ikivuguto ikintu bita amata wirya iminwa ubundi bikaba bikeye Ganisoko TV I'm a protein. Tumaze kwakira kuri cano yacu twari twarabategereje twarabuze ariko ngira ngo igihe cyari iki mwumve rero muri mu rugo abasangwa namwe mwite neza kubashyitsi mukomeze mubamenyereze mu rugo hanyuma ariko mwibuke no gushaka abandi kugira ngo baze dufatanye gususuruka kuri Ganisoko TV tuhasangirira ibyiza bihari bitandukanye uyu munsi rero ngiye kubaganiriza ku bintu biri bube bise nkaho bibasekeje ariko ibintu byiza nziko muzakunda ahubwo bamwe baba barabyibagiwe abandi baba bakibyibuka hari amafunguro twajyaga dufata tukira abana ariko n'ubu ngubu abantu bayazi barayafata ahubwo wenda hariho n'abatayazi niyo mpamvu nifuje kuyabasangiza kugira ngo namwe ibyo byiza mubimenye mu byukuri navuga ngo ni ifunguro ry'inyabune ibintu bine bishobora kujyana kimwe ukaba wakifashisha ufata ikindi kandi bikagenda neza ntimujye kure rero ahubwo mwegere hino tubirebere hamwe hari abantu mutari muzi yuko avoka umuntu ashobora kuyisiga ku mugati akabirya bikaryoha ibi rero ni ibintu biryoha cyane muzabigerageze abantu benshi bazi ko marigarine ariyo nziza ariko burya avoka n'umugati biraryoha avoka n'ikijumba naryo ni ifunguro rijyana kandi riryoha ku bantu batari babizi muzarifata ariko mwegereje n'iki n'icyo muza gusomeza kugira ngo niriwaniga umenye uko mubyitwaramo ariko ibi nabyo ni ibintu bijyana kandi biryoha avoka n'umwumbati nabyo mushaka kuba mutari muzi ko bijyana ariko burya naryo ni ifunguro iyo ufashe kimwe ukakirisha ikindi biraryoha kabisa ukumva ni munange ndabibatuye muzabigerageze mu birebe avoka n'imineke hari abantu benshi batazi yuko ibintu bijyana ariko ndagira ngo muzabigerageze mubivange murye tonora umuneke urye n'agace ka avoka uzambwira iri naryo ni ifunguro rijyana kandi rwose ntuwe wakwicwa n'inzara ibi rero kwa kugira ngo umenye ko ari ibintu bine ushobora gufatisha avoka kandi bikagenda neza tugeze kuri indi funguro ridasanzwe abantu benshi ntabwo bazi yuko ubunyobwa ushobora kuburya ukabufatisha n'umugati mu gihe ufite n'akandi kantu uri kunywa icyayi se ni ifunguro riryoha kandi rijyana muzabigerageze muzambwira ubunyobwa n'amandazi nabyo ni ibintu bijyana kandi biryoha ndabinginze muzabigerageze muzambwira iri naryo ni ifunguro urifatiye hamwe umva biba biryoshye bya hatari mwebwe muzabigerageze muzambwira ubunyobwa n'ikijumba hari abantu benshi batabizi cyaba gitogosheje gutya nk'uko giteguye cyangwa se kiri no mu ifiriti kubirisha ubunyobwa umva nisi muzabigerageze nabyo muzambwira ni ifunguro riryoha cyane umwumbati n'ubunyobwa naryo ni ifunguro riryoha cyane ryiza kandi urya ukumva uguwe neza muzabigerageze muzambwira ushobora kuwufata gutyo utogosheje cyangwa se uri no mu mavuta nabyo muzambwira biba biryoshye cyane
Aya ni amata y'ikivuguto. Aya nayo ni amandazi. Shuti zanjye, iri funguro ziherere urifate uzambwira. Birajyana kandi biraryoha. Ni bya mbere. Ikivuguto n'umugati. Nabyo ni ibintu bijyana kandi biryoha. Iki ni ikivuguto cy'amata. Uyu nawo ni umugati. Shuti zanjye naryo ni ifunguro riryoha. Uzagerageze wiherere urifate uzambwira. Gusa ibyo ntavuze buryo ujye wiruka kubanza gusenga kugira ngo umubiri ugubwe neza, ariko biraryoha. Iki nacyo ni ikivuguto n'ikijumba. Iri funguro naryo ndari gutuye. Bisaba ngo abantu bakube hafi, naho ubundi rwose ntiwarivirira. Ushobora kurya kugeza igihe ugwiriye ivuto. Naryo rero muzarigerageze muzambwira, birajyana cyane kandi biraryoha. Uyu nawo n'umwumbati. Shuti zanjye, kunywesha ikivuguto, ikintu bita amata, wirya iminwa ubundi bikaba bikeye. Aya rero ni amafunguro tubona iwacu, dusanganywe haba mu cyaro, haba mu mujyi, ahantu hose uri wayabona kandi ukifata neza, kandi mu by'ukuri yose arajyanye. Nkuko mubibonye rero, twari twabateguriye inyabune. Nayise inyabune kuko ni amafunguro agiye ari ane kuri buri bwoko. Ushobora kubona ahantu hose, haba mu cyaro, haba mu mujyi, haba hehe, ugashira inzara akakuryohera, ajyanye, ahendutse, kandi umubiri wawe ukagubwa neza. Twizeye rero ko mwabibonye. Nzara ntikakwicire ku muhanda, nshuti yanjye, kandi biriya bintu tubibona ahantu henshi. Tuzatubwira rero ko mwabibonye, nawe mutubwire n'ibindi muzi twe tutazi cyangwa se tutavuze uyu munsi, ubundi naho butaha. Mukomeze gukora subscribe, gusharinga ibiganiro, gukora comment no gukanda like, hanyuma ubundi turahari ku bwanyu. Imana ibarinde. Ganisoko TV. Kama proteine yangiritse. Uyu munsi rero uyu munsi tutabwiye amatsiko cyane.